kugira ngo service igere kuri bose ku rwego rw'isi kandi n'abantu bafone gufata kugafaranga kubera akazi babonamo nge rero ndaje abanyarwanda mbazamurira imirimo abademo bashonje bahishwe birumvikana nanone hano ni international humanitarian law and the law of armed conflict aya ni amategeko mpuzamahanga asigasira uburenganzira bwa kiremwamuntu n'umwimerere wa kiremwamuntu n'amategeko mpuzamahanga agendanye mu guhosha amakimbirane ya gisirikare abo bahungabanye izo mpungabanya z'umutekano hirya hino be barye bari menge international justice hafa kwitwa abaturage nk'abariya bari murenge bari kwitwa abanyamurenge bamenye ko guhagarikwa ni lazima babikoze uno munsi ejo nejo bundi ntibazabigira umuco karande bazakora nibya provisoire nibya gateganyo nta perime yabyo bazabona logistical support to United Nations peacekeeping operation kusesekara aho ngaho no kwasesekarana ubutumwa n'ubushobozi bwose bukenewe kuri tere mushonja muhishiwe mwese abarenganywa babarenganya akarengane k'ibihekane umusaza barafinda sech kubo Fred ndaze nkatwe hiteka muri Afrika nukuremo imipaka yose umunyafrika ajya tura hashaka birumvikanye uyu ni umusaza w'ukuri mukuru w'umuzehe nta mukuru utagira mukuru we nanye nze ndi umusaza mukuru w'umuzehe koko ibi bitabo wabyize igihe kingana iki barafi kugira ngo ugere ku kigero cyo kubyigisha nagiye nsobanura ko imyaka birumvikana vice uyu ni umwanya wa perezida wa republika uyu ni vice president wa mbere vice president wa kabiri uyu ni general executive secretary uyu ni general estate chief uyu ni security monitor ushinzwe umutekano imbere mu gihugu no ku rwego mpuzamahanga uyu ni information manager nushinzwe amakuru imbere mu gihugu no mu bubanyi n'amahanga uyu ni general treasurer none inyuma hari ama departments menshi kugeza kuri ministeri 200 zizakora mu Rwanda zongeye zikore ku rwego rwa Afrika ku Rwanda turugira umurwa mukuru wa Afrika nta zindi ministeri tuzongera gushinga birumvikana n'amahanga yose nimwe azafata abara abanyamahanga tumaze gufata u Rwanda turugize umurwa mukuru wa Afrika bose nimwe bazajya bafata imyanya mu buyobozi tuzanye birumvikana nandikiye abasenateri ibaruwa kugira ngo bumve ibitekerezo byanjye ibyo byose bamaze kurubona bararujyana mu nteko bararureba bamaze kurureba bagaruka ku igeti bambujije kwinjira kandi bavuga ngo inteko ishinga amategeko ni y'abaturage naranditse rero mbasaba audience mbagezeho n'ibitekerezo byanjye bankumirira ku irembo icyo nk'umusaza uzi kuyoka byanyeretse neza ko umuturage utazi gusoma no kwandika ntibamwemerera no kwinjirayo keretse uwo bateguye batekinitse nkuko batekinitse ibintu byose bya referendum bya kamaramaka byo guhindura itegeko nshinga batekinikaho urumva iri nandikiye Republika y'u Rwanda umutwe wa Sena banyakuba wa basenateri ba Republika y'u Rwanda birumvikana urumva umutwe wa Sena n'abadepite narabandikiye urabonana na website yabo iriho birumvikana mbasezera mbabwira umunyapolitike w'amahoro w'i Kanombe umunyapolitike w'amahoro perezida wa Ruda nkaba ndi na fondateri wayo nkanayibera umuvugizi w'ishaka ry'amahoro mu Rwanda ku mpamvu nziza nyinshi 200 barafinda sech kubo Fred urumva aho ngaho ibi byose biteranyije ntabwo babyakiriye neza aho niho nabafatiye mbafatana igihanga ndavuga koko babanze bajya hirya babanza guhamagara ahantu babaze nimba uwo muntu bamwemerera mukanya bagarutse barambwira ahubwo vaho hunga banyirukanye muri izo nzira ndavuga siyo niyo nzira ya demokarasi bafite niyo mpamvu twazanye demokarasi yihuse yego reka tufata akaruko gato yego
Tumaje rero kureba zimwe mu nyandiko haracyari n'izindi tugira ngo ukomeze udusobanurire izi nyandiko nkuko waziteguye hano ku meza uri kugenda udusobanurira inyandiko ku yindi n'impamvu yayo ndabona tugeze ku yindi yanditseho RGB yisobanuye iki RGB bivuga imiyoborere myiza ikigo cy'igihugu gishinzwe imiyoborere ariko hano ntibasobanuye imiyoborere yariyo ni miyoborere mibi ni miyoborere myiza izinenge nizo zinzanye umusaza wakataraboneka barafinda Sekikubo Fred niyo mpamvu maze kureba no muri RGB kuri yabagiye batinza amadosiye yishaka ruda kutarisohora ngo baritangaze vuba ibyo byose n'ubushakashatsi n'ubugororangingo namaze gukora ndaza RGB nyivugurure na RSSB birumvikana nibindi nibi RSSB urumva madamu muvunyi mukuru w'igihugu niwe bandikiye ku mpamvu kohereza amadosiye ubwo urumva mboherereje ku mugereka ibaruwa twandikiye na bwana Muhire Janvier adusaba kumurenganura hamwe n'ibaruwa twandikiwe na bwana Barafinda Sekikubo Fred adusaba kumurenganura ndetse akaba anishinganisha kugira ngo nishinganisha kubera ibikorwa bankoreraga bitari bi urebe niba hari icyo mwabafasha cyane ko icyerekeye kurwanya akarengane ari biri mu nshingano zanyu zibanze z'urwego mubereye umuyobozi RGB yandikira umuvunyi mukuru mbaye mbashimiye ubufatanye mudahwema kutugaragariza Professor Shaka Anastase umuyobozi mukuru umuyobozi mukuru ministri w'ubutegetsi bw'igihugu ministri w'umutekano mu gihugu imbere Kigali bateye icyemezo urumva iyi yose ni yanzira ya demokarasi natangiye umusaza Barafinda Sekikubo Fred urabona hano nuwo nguwo wamfungiye inzira ni Auguste guhamagarwa guhamagarwa mwandikiye uru rwandiko mumenyesha ko usabwe kutaba ku karere ka Kicukiro mu biro cyumba cy'inama cya kare uyu wa gatanu tariki ya 14 kwa mbere 2014 kwa gatanu kwa gatatu saa ntabwo bikugaragara mu gitondo saa moya mu gitondo usabwe kuza witwaje icyangombwa kigaragaza ikibazo ufitanye na uzazane inyandiko uzazane imyanzuro y'abunzi y'abunzi mu rubanza waburanye na Barafinda Sekikubo Fred yoborere myiza mu karere aha no hano bamutumije yaje iyi nyandiko yarayibonye aritaba urabona ko none ahaze bamutumye iyo myanzuro aravuga ko atayifite yongeraho ngo yayibagiwe kandi bamuhaye ikitonderwa hanazaze yitwaje urumva iryo nitekeneka hari umuco kudahana mu gihugu icyo nicyo cyanzanye kugira ngo tuzane insimbura gifungo ntituzabafunga ariko ubwo bwenge nubwo buriganye nubwo buhanyanyaze tujye tubashira ku kazi k'insimbura gifungo tubagorore mu bwonko kuko ntibahinamiranya akaboko cyangwa akaguru bagoramye mu bwonko tuzanye kosora turakata urana ko inzego zose rwaba urukiko rw'ikirenga rwateye ukase ministeri ishinzwe umutekano Transparency International komisiyo y'uburenganzira bwa kiremwamo umujyi wa Kigali bose bafite amakopi ni ukuvuga ni muri urwo rwego rero tugeze ku yameya w'umujyi wa Kigali Repubulika y'u Rwanda umujyi wa Kigali Sekikubo Fred birumvikana yawe yo kuwa muri make yari Ndayisaba Fideli umuyobozi w'umujyi wa Kigali nawe yasabaga uyu mugabo ajyane inyandiko zazishyikirize polisi kwa zifite noneho badusuzumire ibyo yaba yarakoresheje mu gutanga ikirego yaramfungiye inzira arangiza bari na utanga n'ikirego
andega kandi ari nawe wamfungiye inzira kandi nje ntaramureze urumva ite kinika rihambaye ririmo ibintu byakene wabo cyanda kuzikana ka mama association tumurwanye tumuhashe tumwibasire neza ibihe byose izo nizo zinzanye gukuraho tushinge association nzima nziza zitarenganya abantu zitarima karenganya urumva iyi nayo ni ya Republika y'u Rwanda ikibazo watugejejeho ku rwego rw'umuvunyi urabona nawe yandikiye yanditse nawe asaba urumva yanditse asaba kugira ngo idosiye nyishikirize umukuru wa police noneho batumiza uwo musoni noneho ba n'umucamanza bazane iyo nyandiko yaba yarakoresheje mu gutanga ikirego bityo rero umucamanza yikubisa amaso Ndahigwa Felix yahise ashubwoba kubera ya tekinika gafatanya na Musoni nje yanyatse miliyoni 3 kugira ngo ngwandangirize ikibazo ndamwangira kandi aha Musoni uburenganzira bwo kujurira nikiye cyararangiye kandi nari naramutsinze mu bunzi kubera iki yangaga no kwitaba asuzugura agasuzugura kubwi iyo mpamvu ikomeye cyane rero twamutumye umwanzuro we yaba yarakoresheje yanga kuzana kubera gusuzugura n'inzego ntiyetabe ubwo rero icyo cyemezo aho kugira ngo akiduhe bakiduhe umucamanza yahise Ndahigwa Felix yandika ku rwandiko noneho anyandikira kugaragaza umwanzuro w'abunzi b'umurenge wa Nyarugunga kandi uyu mutwe uvuga kugaragaza ariko we yagaragaje ko atigeze awubona kumugabo Musoni Agustin atigeze awushikiriza urukiko abaramwihakanye aramugaramye ubwo iki gihanga ndagifite nabijyanye muri ministeri y'umutekano urukiko rw'ikirenga mu bugenzuzi bw'inkiko no muri Transparency International Rwanda komisiyo y'uburenganzira bwa kiremwamo no mu mujyi wa Kigali niyo mpamvu ubona no mu rukiko rwisumbuye twagiyeyo kutugura dosiye bita inventory di dosiye iyi bantu mwese bari mu Rwanda n'abari mu mahanga muyimenye neza y'umuntu yatekinitse niyo umufatiraho nkanje umunanyamategeko niho mba nzi gufatira abanyabyaha hano ku rutonde rw'amadosiye natanze n'uwo mugabo yatanze mu rukiko rw'ibanza aho yatanze ikirego iyo dosiye asabwa y'umwanzuro w'abunzi ya bumurenge ntirimo kubwiye iyo mpamvu ikomeye cyane nayijyaniye umuvunyi nawe niyo yashingiyeho ababwira aho kugira ngo bafate umugabo kubera akora muri RAB n'umutubuzi w'imyaka mu Rwanda ari bo bamwe basonjesheje n'abanyarwanda inzara y'imunogoze mu gihugu bakora nibyo batumva ni muri urwego rero barenganya n'abaturage mu nshingano kandi babikunze ye bituburano bizana tuma batanaramba abaturage bo ukurikije gakondo imana yari yaratugeneye abaturage bo mu kishanga cya Rugende bamaze iminsi bataka ko babahaye ibigori byaboze babizeza ko bifite ubuziranenge byapfuye ubwo nkagaruye kubera uvuze ibyo gutubura uti batubura n'imyaka ariko abo baturage bo barataka barabogoza ubundi wenda turi buze no kubivugaho gutubura ubundi mu Rwanda uraza kugira icyo bitubwiraho oya biriya byari nk'umunezero nk'abantu nkaho bari bamaze guhaga bashaka gukoreraho abandi ubushakashatsi nk'abakora ubushakashatsi kugira ngo batere indwara cyangwa batere virusi none n'abandi bazakora ubushakashatsi bwa antivirusi kuva bakora ubwo bushakashatsi bw'imituburire y'imbuto imyaka itandukanye mu gihugu byarwanyije inzara cyangwa nibwo inzara yiyongereye n'ubukene buriyongera ahubwo n'abantu bakurwaho n'ibishanga n'ubutaka bweraga ahubwo babwubaka hamazu ubuta ubutera babari bwo babirindura ubuva hasi ubutukura babushira hejuru bwera babushira hasi ubwo urumva aho imyaka yakwerete n'abatubuzi koko abo ntitubatindeho murakoze cyane kubw'iyo ngingo urumva aho niho twabafatanye igihanga twaze gusanga ari abatubuzi koko
ariko basigeho gutuburira abanyarwanda abanyarwanda barayoka bareba kure turaje tukureho ibyo byose byako karengane ndabarahi ni muri urwo rwego rero nkuko mbabwira mwarimu mpuzamahanga uyu ni umuryango w'abibo nukuvuga bagomba kumenya ibintu byose birahari batazajya bibwira ko abantu ibi ni bitabo bagomba kumenya ko umwana w'umuntu kugira ngo abe umuhanga abe umuyobozi hirya hino ashaje gusigasira amahoro kwisi urumva ni regional organization member state and national issues nibyerekeranye n'ibihugu igihugu kukindi Afrika yose n'isi yose nicyo iki kirangane gukivuga umuryango w'abibo nukuvuga hano operational techniques ubukoryo amayeri technicalities ubuhanyanyaza ubukoryo n'amayeri yo gutahura abanyabya twafashe hasi no hejo umuryango w'abibumbye lesson 5 isomo rya gatano ubabuza ibintu nk'ibyo ahubwo ukigisha uburyo wahindura ibigoye ukabehinduramo ibigoro ukagabura abashonje aho kugira ngo bashonjeshe kandi twe nabo bashonjesheje abanyarwanda ntituzabashonjesha twe tuzabagaburira aya namwe mu masomo wize barafi ya ahubwo nigisha nigisha nukuvuga hano ni United Nations military observers birumvikana messages and techniques for serving on UN observer mission abantu rero bagomba sankuramburaho gatoya utubwire iki gitabo biba ari byinshi ku buryo ibyo nzabirambura namaze kubisemura nzabishira habona iki nabisemuye mu ndimi zishoboka zose birumvikana tuzabisobanura neza hano ni muri principles for the conduct of peace support operation is peace mu muryango w'abibumbye abanyarwanda rero ntibakaje batwarira amaboko mu ntuki hari umurongo isigomba kugenderaho ndaje aho bishoboka umuryango w'abibumbye mvugurure bimwe nzana ibindi bishasha hanyuma umutekano mpuzamahanga usigasirwe ubwiyo mpamvu ikomeye cyane ni muri urwo rwego n'ubonde the environment ibidukikije byose bigomba kugira amahoro kandi twese tukagiramo amahoro birumvikana n'uburyo bwabyo bwose tugomba kubumenya noneho birumvikana nanone ni muri uru rwego introduction to communication mwitumatumanaho twabaruda twafashe hasi no hejuru umuntu atazana dukinisha birumvikana nanone hano birumvikana rapid development deployment gutabara mu buryo bwihuse bunyarutse batazana bikinisha nababwe igihugu cyungutse umujenerali mu bwongo utari umujenerali ku mwambaro nafashe hasi no hejuru nubatse purafu na pavoma nibereyemo hagati muri protection birumvikana hano nanone ni muri an introduction to UN system imikorere y'umuryango w'abibumbye orientation for serving on UN field mission abajya muri misiyo ntibazi kuki misiyo yabaye mu Rwanda kuki abanyarwanda babona misiyo kujya mu mahanga bazi ko ari bimanuka ari misiyo yikubisaho hari impamvu yatumyezanwa kugira ngo service igere kuri bose ku rwego rw'isi kandi n'abantu bafone gufata kugafaranga kubera akazi babonamo nge rero ndaje abanyarwanda mbazamurira imirimo abademo bashonje bahishuye birumvikana nanone hano ni international humanitarian law and the law of armed conflict aya ni amategeko mpuzamahanga asigasira uburenganzira bwa kiremwa muntu n'umwimerere wa kiremwa muntu n'amategeko mpuzamahanga agendanye mu guhosha amakimbirane ya gisirikare abo bahungabanya izo mpungabanya z'umutekano hirya hino be barye bari menge international justice hafa kwitwa abaturage nk'abariya bari murenge bari kwitwa abanyamurenge bamenye ko guhagarikwa ni lazima
babikoze uno munsi ejo nejo bundi ntibazabigira umuco karande bazakora nibya provisoire nibya gateganyo nta permis yabyo bazabona eh logistical support UN Nation to United Nations peacekeeping operation kusesekara aho ngaho no kwasesekara na ubutumwa n'ubushobozi bwose bukenewe kuri tere mushonje muhishiwe mwese abarenganywa babarenganya akarengane k'ibihekane umusaza barafinda seki kubo Fred ndaje nkatse hiteka muri Afrika nukura mimi paka yose umunyafrika jyatura hashaka birumvikanye uyo ni umusaza w'ukuri mukuru w'umuzehe nta mukuru utagira mukuru we nanye nze ndi umusaza mukuru w'umuzehe koko ibi bitabo wabyize igihe kingana iki barafi kugira ngo ugere ku kigero cyo kubyigisha nagiye nsobanura ko imyaka yanjye yose amashuri yanjye angana n'imyaka yanjye sinigeze nicaraho naka kanya niyo mpamva abanyamakuru mpuzamahanga kuko ari abarimu mpuzamahanga bahora baza kumbaza ibibazo ibi nabiriya mutaraza kumbaza hari abababanjirize kumbaza mu ishuri mu mashuri atandukanye ku isi hirya hehe haba no mu Rwanda nacaga bugufi nkinjira mu bigo by'imfubyi nkakora ubushakashatsi nkareba abarenganya abantu nkajya mu bigo by'amashuri hirya hino nkaca bugufi murabona ingano yanjye nta muntu wanyekaga ko nari umuntu mukuru mu bwonko ahubwo bandeberaga inyuma bakanibeshaho nakoze ubushakashatsi ku bakuru n'abakiri bato ubutegetsi hirya hino n'ubuyobozi muri Afrika nta buyobozi tugira ubutegetsi butegeka ibidashoboka niyo mpamvu bagoye abaturage bitwaza imipaka yasigaye inyuma batakuyemo kandi bahora bizihiza umunsi w'ubwigenge baringa utabaho kandi imipaka ihari renga yica abanyarwanda kandi atari abanyafrika bayishinze birumvikana buri munyafrika ni umunyarwanda niyo mpamvu tuvuga ikigori cy'ikinyarwanda umwembe w'ikinyarwanda wa kinyarwanda ye ntitujya tuvuga igitoki cya kinyarwanda igisheke gakondo kinyarwanda ni ukuvuga na mikoro kinyarwanda zavuka n'inganda kinyarwanda zavuka imyubakire kinyarwanda kijyambere amagorofa va hasi agera ku kwezi turaje tuyubake banyiri butaka gakondo imiryango izajya ibonekamo mu isambu ye yose ivamo izaba ya nyiri butaka nuko tuzo gutuza abaturage dusigasira amahoro hirya hino imipaka tuyikuremo imipaka out hanyuma ahari imipaka tuhubaka imirwa mikuru imijyi ikomeye cyane birumvikana aho biri ngombwa zabimirwa urumva nk'u Rwanda tuzarwubaka cyane ubu umurwa mukuru wa Afrika na Afrika tuyubake cyane amagorofa ibe umurwa mukuru w'isi birumvikana isi yose igitayaya ku butaka bw'Uwiteka yaduhaye twese nta vangura iriya ryose ivangura rishingiye ku mipaka ninde wari bahaye Hanyuma tugarutse kuri Made in Rwanda hari gahunda ibe ihari yo guteza imbere ibikorerwa mu Rwanda. Yego. Uyifata ute wowe cyangwa uyu ubona nizihe ngamba muyifitiye nk'abaruta? Birumvikana ukoze neza kubaza ikibazo cyiza cyane. Abaruda rero dushingiye ku mateka Rwanda ni history amateka y'u Rwanda. Nta na rimwe iyi mipaka itarashingwa. Nta na rimwe abanyarwanda bigeze bakoresha ibikoresho n'ibitekerezo mvamahanga kuko n'imipaka yari itarabaho Royal Geographical Society abaze nka bamukera rugendo basimbuwe n'aba missionaries bahawe misiyo runaka kuva mu Bwongereza n'ahandi basimburwa n'abakoloni cyangwa baza buzuzanya n'abakoloni abakoloni bagiye ejo bundi mu 1964 kandi bari baraje mu 1884 aribwo bafashe uwo mwanzuro wo kuza kwigabanya Afrika nka keke nk'umugati w'abaturiye isi ariko Afrika itarimo yo ubu n'aba bategetsi ba Afrika nabo baza batera ikirenge mu bakorone baba kera ubu nabo baje kukandamiza no gukoroneza abanyafrika babumvisha ko ari imitungo ibihugu nibivamo se nitukuramo iyo mipaka abaturage b'abanyafrika bazongera kwitwa imitungo
cyangwa imvura niyo tuzita umutungo n'ubutaka n'amazi n'amashamba n'amabuye agaciro n'ibindi byose ahubwo twe tuzitwa ba manager bindi mitungo abayobozi bindi mitungo ariko ntituzaba aba